agakiza kahawe abantu bose. Reka tubaze gake. Hari abantu hano hanze wenda namwe mukamenya mubumva bitwa ngo kubaho niwe. Nanjye mbumva bwa mbere kuri radio hari uburyo nabumvise numva ko hari baba ari abantu bo turi mu mwuga ariko gakeya nza kubaza kuri group so bo baravuga bati abantu bose wajye no kubaho nawe yego ariko ubu najya vugaga ariko tuje kuri ubona kubaho abari abanyakuri yaba ari abanyakuri kubaho abantu bose bavutse nabivuze nk'abantu mumaze kameme namwe mu gihe navuze ngo byaye umwana kameme namwe muhita mwumva umwana avuka kuko twizeye Yesu Kristo. Okay. Jena twaganiriye rero nk'abantu naganiriye kuvuga ngo uyu mwana wanjye namufashe nk'umuntu wamaze kuvuka mugereranya nawe wavuze kubwo kwizera noneho uko umaze kubyarwa n'ubwo kubwo kwizera ubwo inshingano zisigaye kugira ngo uyu yavutse igeze rero nshaka kubereka ko mu idini rero bavuna abantu wavutse bakamubwira ngo asoze inshingano ze nagasoje nk'umubyeyi rero bikarangira uyu wavutse azinuka Imana kuko bisa nkaho responsabilité zanjye nizo bamugeretseho bigatuma rero uyabihirwa n'ubuzima bwo mu Mana. Ariko niba yarabyawe no kwizera agahura n'inyigisho nzima zo muri Kristo Yesu zo Bernard yavuze, uyu mwana rero akura mu mahoro, icyo ashoboye akagikorana umunezero, icyo adashoboye ubuntu bw'Imana akumva yuko umuhagije, urabibona, agakurana ibyiringiro. Ibyo rero navugaga iyo ari gukura sasa nibwo nawe ahubwo biriya bibazo byo mu buzima bwanjye mu rugo dutangira kubipartage. Mu gihe mbere yambwira papa ayicaye amaze gukura agomba kumenya ko mu rugo agomba kugira gute kunganira. Sasa papa reka mu rugo umutsamba muzee sasa ebana reka ikindi umufuko w'amakara uzajye mumbaza, amashanyarazi yo mu nzu uzajye muyambaza, urabibona asa nanangiye kuvuga. Ariko ubwo buzima ni ingaruka ziki z'uburere namuhaye. Umwana ntabwo abikora mu mutwaro, niyo yabuza y'umufuka w'amakara ntabwo aza atitira mu rugo. Abamze hano byaze uyu munsi kabisa, okay ashakisha ubundi buryo. Ubwo buzima uko niko binameze no kuri data wo mu ijuru, kubo yabyaye niko nta tandukaniro. Bivuga ngo rero ubuzima bwacu n'Imana bakagombye kuba buryoshye buri munsi, nta mwungeri. Icyo dushoboye intege nkeya zacu mu Mana nizakagombye kuba ikibazo. Kubera iki? Ubwo twizeye yuko iyatubyaye ni nayo izaduha imbaraga zo gukora ibyishaka. Mu yindi vuba kwizera niko kukagombye guhora kudukonekta kuri data, ibindi ni umurimo Imana iduha. Katambo akabazo impamvu katambuza kaza gutya ni ukubera umwuka w'Imana ubugira ngo mu by'ukuri abantu baganire kuri icyo kintu bayitekerezeho mu buryo bwimbitse kandi kibagire rekaze hano impamvu tuba turi ahangaha mu by'ukuri ni umugambi w'Imana yatekereje kuva kera cyane tutarabaho. Kugira ngo twaravuga ngo Imana yagambiye kuva kera ko duhinduka abana bayo tugashijwe na Yesu Kristo. Numva ni ndiyari umugambi mbere yuko Imana irema n'isi irema tubaho, yari umugambi wayo ko tugomba guhinduka abana bayo tugashijwe na Yesu Kristo. Mu by'ukuri niyo mpamvu Adamu wa mbere akaba Adamu wa kabiri yari umugambi w'Imana kwa mbere yose. Hari ubuzima rero mu by'ukuri buva mu mazi kandi ubuzima buva mu ijambo. Ubuzima buva mu ijambo nibwo buduhuza, kavuga uti uyu ni papa, uyu ni mama, uyu ni umuvandimwe wanjye. Nubwo ubuzima buba bwavuye mu ijambo. Burya umuntu avutse ntaganire n'abasanze ntajya ahasanga ntabwo yamenye umubyeyi we.
avutse akavukira nko mu ishyamba akabaho ngaho yamenye inyamaswa yahoma nk'inyamaswa cyangwa se aho yabaye nibwo yamera. Niyo mpamvu ubuzima bwo mu ijambo ni ngombwa cyane. Utabyawe n'ijambo ry'Imana ntabwo wamenya Imana. Nubwo Imana yaduhaye ubuzima ari ubuzima bwa mbere, ahubwo Adamu yaje kwica bugapfa kubera icyaha akabaho urupfu, noneho Adamu akara kudusubiza ubuzima tukaba turiho mu by'ukuri kandi tutingiye kubana nyuma y'iki gihe, ariko tutamenye aho dukomoka, tutamenye inkomoko yacu, nta sano twagirana n'uwo dukomokaho. Kandi igihe nta sano tujya n'uwo dukomokaho ishingiye ku ivuko, nta nubwo hazaho n'urukundo rushingiye kuri iyo sano. Kandi urwo rukundo ni ngombwa mu buzima kugira ngo imibanire y'umubyeyi n'umwana ibe nko mu busabane. Impamvu abantu barwa n'amategeko kubera ko mu by'ukuri bataziranye, batazi icyo bapfa n'ubwo bagomba kubana. Ariko igihe cyose bazahamye ko bakomoka ku Mana bose bari abana b'Imana, igihe hazavuka ya sano ibahuza. Noneho bituma n'uri muri serivisi runaka umuntu aje kukureba, we kuvuga ngo uriya muntu ngo ntafite ufana, waje kumutekereza mu baye ngo ni haza nibwo ngo ni mwene wacu. Kandi muri serivisi nziza kubera ko rwa rukundo urimo kubera ko uramumenye uramuzi. Ni byiza rero kumenya ijambo ry'Imana ko rifite uruhare rukomeye cyane kugira ngo tuvuke. Ntabwo ari ukubaho gusa, ahubwo ni no kumenya aho dukomoka inkomoko yacu, ni no kumenya icyo dupfana. Mu by'ukuri hari amagambo itorero rya Laodikiya ishami ryawe ndabwira ni uko ni kwikintu kirekeye isano, impamvu ari ngombwa kugira ngo imenyekane, kandi imenyekane bikomotse mu kumva no mu kwizera. Twasoma amagambo mu byahishuwe ubucere mu gace na kane, aravuga ngo wandike marayika w'itorero rya Laodikiya uti witamye umugabo wo guhamya kandi ujyanuka w'ukuri, inkomoko y'iby'Imana yaremye. Aravuga amagambo ati nzi imirimo yawe y'uko udakonje kandi ntubire iyo wari ukonje cyangwa wari ubise. Nuko rero uko ari akazi yazo udakonje ntubire ngiye ukuruka, kuko uvuga uti ndi umukire, ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo nkennye, utazi yuko uri umutindi wo kubarirwa kandi uri umukene n'impumyi ndetse wambaye ubusa. Genda kugira inama ungure y'izahabu yatunganijwe mu ruganda ubone kuba umutunzi, kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isozi bwambure bwawe zitagaragara, kandi ungure n'umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke. Abo nkunda bose ndabacyaha ntahantu ibihano, nuko rero ugira umwete wihane, mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu ijwi ryanjye akingura urugi nzinjira iyo dutangiye. Amagambo make hano haragaragaza ishusho nk'abakristo ku isi uko tumeze, uko ku isi abakristo tumeze. Ese uko twemera ko turi abakristo? Twemeye ko turi abakristo mu by'ukuri haba hariho kuva indimwe. Niba tuvuga ko turi abakristo ariko tukaba tubona ko tuva indimwe, ubwo tuba tubeshya aho temera ko turi abe. Uko Ngarambe niyo afite abana yabyaye kuba aratumwa ko ari abana be, bagomba kwemera ko bajya gute bava indimwe kuri nde, kuri Ngarambe. Niba natwe turi abakristo tugomba kwemera ko tuva indimwe kuri nde, kuri Kristo. Ariko niba uwo mwuka utaraza ngo twemera ko tuva indimwe kuri Kristo, ubwo tuba tubeshya aho temera ko turi abe. Niba tuvuga ngo Yesu Kristo ni umuyobozi wacu cyangwa umwami wacu, ariko tukaba tudakunda na nk'uko yadukunze, tuba tubeshya aho tutagiye gute tutemera ubuyobozi bwe. Dukeneye guhumuka kugira ngo tumenye ko abakristo atari ab'itorero runaka, ahubwo abakristo ni abana b'Imana nk'uko byahoze kuva kare kose. Kuko Kristo ni iki? Ni umwana w'Imana w'ikinege, natwe tukaba amashami. Amashami rero y'igiti ntabwo bitandukana. Ntabwo abakristo ari ab'itorero runaka, ahubwo ni abana b'Imana nk'uko yavuze kare. Igihe rero icyo kintu kitarinjira mu mitima ngo uwo mwuka winjiremo, noneho twemere ko iyo sano iduhuza, twemere ko tuva indimwe, kugira ngo wa mugambi Imana ifiteho kugira ngo mu by'ukuri ireme umuryango wayo nk'uko abitekereza cyarakoze, ijuru n'isi bihinduke igihugu kimwe cyangwa se gituwe n'umuryango umwe usangiye ababyeyi, ubuyobozi n'ubutunzi. Icyo gihe umuntu azaba ari inyuma y'uwo mugambi.
burya rero uburere buruta ubuvuke. Guhinduka kurakenewe cyane kugira ngo mu by'ukuri twese duhinduke umuryango umwe mu by'ukuri, ariko unyuze mu mwuka, unyuze mu kwemera ko turi abande, turi aba Kristo. Ngo turi aba Kristo nawe niki n'uw'Imana. Kubw'iyo mpamvu rero kuba aba Kristo bigomba nyine kwinjira mu mitima yacu, kuko navuga ngo njyewe ndi umwana wa kanaka, bihita binyinjiza dogite mu bwoko bwe, bihita binyinjiza dogite mu muryango we, bitabiza mu bwene gihugu, kuko binyuze mu kwemera ko ndi uwe. Uko niko kwizera rero. Ariko uko kwizera ko tutaremera ko twahawe ubugingo ku buntu, hano byanatira, kuko ubugingo twabuhawe ku buntu twese. Niyo mpamvu ari uzasuzugura iteka ryose azaba yabayeho, ari n'uzabaho iteka mu mudendezo azaba yabayeho. Twese twahawe ubwo bugingo ku buntu. Igikorwa cyakozwe n'umuntu umwe cyatumye muze batsindishijwe bahabwa ubugingo bose ku buntu. Ariko se uwo bahaye bizeye ko babuhawe? Ese bemeye ko ari abe? Ese byabirije muri uwo muryango we, ku buryo nta mupaka ukiri hagati yabo batandukanya ushingiye ku moko yo mu isi cyangwa se ku miryango yo mu isi? Ese hari ubusabane bushingiye ku rukundo rushingiye kuri iyo sano? Ubwo ni bwo buzima bw'umwuka rero bugomba kuboneka binyuze mu kwizera. Ariko igihe butaraboneka iryo vuko ry'umwuka riba ritarabaho. Ndashaka kuvuga kuri iyo jambo. Haleluya. Murakoze. Iri jambo ari ikintu naje gusoma muri Bibiliya, tureba Abaroma ibice 5 umurongo wa 19. Aravuga ngo kandi nk'uko kumvira Imana k'umuntu umwe bateye ko abenshi baba abanyabyaha. Aha ngaha urumva kuba umunyabyaha aho byaturutse uko utumvira Imana k'umuntu umwe. Katurebe rero kuba umukiranutsi nawe niko no kuyumvira umwe kuzatera ko abenshi baba bakira. Bibiliya ivuze nk'uko yavuze mbere, kuba kutumvira Imana kumwe direkte kwahise gutera ko bose benshi baba abanyabyaha. Ariko kuyumvira kumwe ntabwo byahise biba direkte ko bihise bibaha kuba abakiranutsi, ahubwo bivuze ngo kuzatera. Hajemo inzage kubera impamvu yo kugira gute kwizera. Haleluya. Rero abantu bari kuvuga ngo byahise biba, byahise biba. Bibaye ibyo rero bahita tuvuga ko abantu bose barangije kuba abakiranutsi, kandi turabizi neza ko kuba umukiranutsi biva mu kugira gute mu kwizera. Rero ntabwo yahise ivuga ko twahise tuba iki abakiranutsi, ahubwo yavuze ko bizabatera. Haleluya. Harimo rero icyo kintu kubera bateganije bikizabera ku muntu wagize gute wizeye. Haleluya. Rero nituvuga ngo abo mu idini cyangwa se muki niho turuka natwe babaye abana biraducanga cyane, kuko hari kondisiyo yo kugira ngo umuntu abe iki umwana uko yizera. Utarizera rero ari hirya y'ubwana akora nk'iki nk'umugaragu. Kimwe nuko n'ababigisha guterura biriya byuma nabo bibarenganya nabaki nabagaragu kuri data. Haleluya. Babaha rero ibyo nabo bagize gute bafite. Rero nitwinjira mu nyigisho nk'uko mwene data yahagurutse na gati twize nk'abana. Haleluya. Twarangije kuba iki abana, ariko tukaba harimo ka kantu k'ubwana navuga ngo ikira ubwana butarasobanukirwa icyo twabaye cyo, ariko twebwe tuzi neza ko twabaye iki abakiranutsi.
biciye mu kujya gute mu kwizera, ariko turacyafite iki navuga ubujiji. Haleluya. Hanyuma rero iyi nyigisho yaje cyangwa umwuka yayitanze uyu munsi kugira ngo tujijuke, tuzamuke mu byo kwizera, tugere ku gakiza kazima kagize gute gakwiriye. Haleluya. Hanyuma rero imitekerereze yacu nk'abantu turi hano niyikopara idini natwe biraza kutugora, kuko twe dutandukanye n'iki na bariya. Ntabwo iyi nzagihe bo barabwayigire gute bari bwayikandagiremo. Haleluya. Twebwe twamaze kwizera, twahindutse abana, rero turahugurirwa iby'umwana akwiriye. Umwana abaho ate? Haleluya. Umwana abaho ate? Umwana akora ate? Yego, rero twabaye abana, ntabwo tukiri abagara. Haleluya. Rero kutumvira kumwe kwateye ko bose duhita tuba abanyabyaha, ariko kumvira kumwe kuzatera ko benshi baba bakiranutse. Haleluya. Imana Yesu ashimwe. Yewe, jewe nicaye hariya buka umugore wawe ntabwo buka w'Imana. Byatinze ndabatereka nanjye dusohore. Bidi ibintu byinshi byo kuvuga, ariko Imana iramfasha kandi ndabivuga neza mu murongo. Turimo turavuga ku bintu by'urukundo rw'Imana n'uburyo turi abana b'Imana, tutari abakozi bayo. Urebye uburyo byagiye bigenda, hari verse Efeso ibice 6 umurongo wa 10 kumanuka ivuga uburyo duhora mu ntambara turwana, tugomba twambara intwaro nk'abari ku rugamba. Abantu benshi bakayumva nabi, bakayumva ko turwana n'amadayimoni, kandi kuko niko bavuga bati ntabwo murwana inyama n'amaraso. Urumva ntabwo yarabuze abantu, ariko nta nubwo yaravuze iki amadayimoni, ahubwo yaravuze uburiganya bwa Satani. Satani ikintu akora, we agira uburiganya kuko ntiyarwana natwe. Twebwe turi Imana, ndaza kubivugaho nyuma ho gato, impamvu abamarayika cyangwa amadayimoni nta bubasha dufiteho, kuko iby'Imana yakoze byatangaje abantu bose mu ijuru. Imana ujya kurema umuntu, yamuremye, yakoze umuntu mu itaka. Nangije avuga ati uyu muntu ngiye kumushyira mu ngobyi, tubane, abane ntange, njyewe nawe tubane, umwuka wanjye uhamanye n'uwe, twibanire. Noneho abamarayika batera ikibazo, mu ijuru haba imvururu. Ati ni gute ushobora gufata umuntu nk'uyu nguyu ukozwe mu cyondo, twe dukozwe mu muriro n'urumuri, ukadusiga hanze, ukavuga ngo uyu nguyu ni uzakunda cyane kurusha twebwe? Habamo ako kantu k'imvururu, bamwe baranahava. Ariko iyo urebye neza muri Bibiliya, hari ikintu Imana yaduhaye itaha abamarayika. Twebwe dufite umutima turakunda, ariko nta namwe Bibiliya ivuga ku marayika. Umaze kwibona? Nta bivuga ngo marayika Mikayeli ngakunda Imana cyane, nta namwe bavuga ngo umutima wa Dawidi wakundaga Imana. Kuko niko kantu Imana yaduhaye, yavuga ati mwebwe tuzabana mukemye mu cyondo, bakunde muri icyondo nyine muri babi. Urumva mu maso y'abamarayika dusa nk'utuntu tumeze tudupapuro, nkuko babona akantu gaciriritse, ariko mu maso y'Imana kirazi ko yaduhaye umutima uyikunda. Dushobora kuyikunda bitandukanye n'umumarayika. Iyo rero bataba ni abantu bantu, niyo mpamvu ishobora kuvuga ati mwebwe ntacyo mwaba, ntabyemeye kuva. Niyo mpamvu nta bwoba tujya tugiranye, numva abantu bavuga ngo ibivajuru ngo ibiki, biriya ntacyo byadukoraho, kuko twe twahiswemo. Imana yaduhisemo, yaraturemye bati nzabana nawe, nitwe yahisemo. Biriya byose nta na kimwe yahisemo, biriya byose byabaye, ntabwo tunabizi ko biraba byabayeho. Niba byaranabayeho bibaho ku bwabyo, byishakamo ubuzima.
rero ikintu uburiganya bwa satani bwakoze ni iki ngiki. Adamu amaze gukora icyaha yasanze hari ibintu bibiri byahise bihinduka mu buzima bwe. Icya mbere yaribajije ati se nzabaho nde ko nambaye ubusa, ahita yiremeramo ibico kugira ngo abone uko yambara. Icya kabiri yahise atangira kwirinda. Imana iramubaza muri ati ndi hano urumva barihisha. Amaze wode mwakoze iki kweri ko biriya bintu bikubujije? Ati usuye umugore wawe wampaye ntabwo ari njyewe. Kwirinda, kwikuraho amakosa, ugiye kwirwanaho. Icyo rero nicyo Yesu we yaje kugarura. Ati muhumure none ninjye uzabaha, inanjye uzabarinda. Bitandukanye n'ibyo Satani yashizemo. Rero uburiganya bwa Satani bukora mu buryo bwinshi, kuko utarakizwa tuvuge wibereye mu pagani, we ayishakamo ubuzima bwe, akabwishakamo aho buri, agakora akazi akagira iki, noneho akanirinda. Iyo yibye ntabwo abeshyera, kandi niyo ashaka kwishimisha aragenda akashaka ahantu yigiramo, akabari cyangwa ahandi hantu akajya kwiryoherera, kuko ubwo we niko kamere y'umubwira. Kamere y'umuntu utari konekite n'Imana n'ikivuga. Ariko ubwo n'uburiganya Satani yakoreye abisi. Hakaba ari n'ubwo yakoreye abamaze kwizera ariko bari aho ngaho batazi ibyo ari byo. Akababwira ati nuko rero mumaze kwizera Yesu, ariko kugira ngo mubone agakiza hari ibintu ugomba gukora. Ntabwo bizi ubuntu, nta kintu cy'umuntu kibaho, ariko hari ibintu ugomba gukora, ukabikora muri ubu buryo kugira ngo ubone agakiza. Kandi ikindi kintu cyangwa ujye wirinda sha, ejo n'ejo bundi utazagwa mu cyaha. Noneho ubwo urumva ubwo buriganya buri mu isi niyo neza bwibereye mu rusengero, kandi tubanye nabwo twumva nta kibazo, ahubwo twumva utabufite ari ufite ikibazo, ndetse uri ngo tutirinda. Kuko abari mu idini baba bati uri ngo tutirinda, hari ibyo bibabwiye ntabwo babyumva. Atereka kurabeshya. Ariko turabasengera cyane bazamenye ukuri, bazamenye ukuri, kuko ibi bintu ni uguhishurirwa kw'Imana, kandi birakwiye, biratunganye yuko nabo babimenya, bakamenya yuko iyo umuntu atangiye gukura ari ashobora gufata responsibility nazo zimwe na zimwe, uko ntawe ukura imbere y'amaso y'Imana ngo yuzure ngo be igitangaza. Ushobora gukura hama noneho ugatangira kuzajya ubona yuko aho kugira ngo ujye kurara mu masengesho kugira ngo ubone icyo urya, ukamara iminsi 3 wica iminsi 3 y'akazi, ahubwo wapfuma bateka iyi minsi 3 y'akazi imwe nicare ntekereze ikintu vraiment shaka ikintu nakora. Wenda nicyo umunsi wa mbere nzari yicaye, kindi misi 2 ya nyuma ntizanyice, ahubwo ujye kuyicisha, kuko nta byo kurya ufite n'ubundi ubyitira gusenga. Ni ikibazo cyane, kandi murakoze, Imana ibahe. Icyo nashaka kuvuga ni uko ikintu bita itorero cyangwa idini, ubwo bavuga ko ari itorero kuko ryarakuze. Tujya tubivuga rero mureka tubivuge ko nibwo buzima tubabayeho. Ahubwo nk'iyo umuntu hano ahagurutse akagira icyo avuga, buriya hari n'impano zari mu bantu zakingiranwa n'amatorero twabatirijwemo, bigatuma abo bantu badashobora kuvuga ariko bafite ubushobozi bwo kuvuga. Hari n'icyo bavuga muri bo. Yewe nasuye ubutayu bw'ibyumba aho bita mu mazi. Nagiye kuhasura mvuye ibyumba mu mujyi, njya kuhasura kugira ngo ndebe ubutayu uko biba bimeze. Ubutayu narabwumvaga nkabona naho buri, ariko ntarajyaho.
noneho ndavuga reka njyeyo ndebe ko biba bimeze. Njyeyo asanga abagore, asanga abasore, asanga abagabo, asanga n'imodoka ziparitse nziza z'amashanyarazi. Abo bantu baje mu butayu, hari ababa bari hejuru y'isumo hirya mu ishyamba, hari n'ababa bari hasi mu mazi. Jyewe nasuye abo mu mazi, ukabona ariko buriya koko niko ugomba kugenda, niko babyumva, ariko byose bikaba bituruka ku dini. Jye nabonye ibintu byose bituruka ku madini twabayemo tukabagirizwamo. Ukabona umuntu w'umugabo, umuntu w'umudamu ufite agaciro, aparitse imodoka nziza hariya, bagakuramo imyenda, agakenyera ibitenge, akambara ipantaro niba ayifite, agasiga imodoka aho n'imyenda na telefone akarambikaho aho mu mazi. Isumo ubundi riba rituruka nk'aha rinyura rigwa hariya imbere mo hano, aho rinyuze hano hejuru haba harimo akantu k'ubwihisho, ariko nyine bumva n'ubundi amazi make aba kugwaho. Noneho ukanyura ku ruhande rw'iryo sumo, ukazenguruka mu mazi, ukanyuramo, ukaza n'imbere, ukabamo hano imbere amazi anyura hano, inyuma y'amazi amazi anyura imbere. Urumva ubwo ni ubuzima bwo gushaka Imana. Ariko n'abantu twaganiriye ko ari nabo nazanye, ndabazi mu by'ukuri nanjye ndi umuntu ushaka Imana, ariko narayibuze. Nk'ubu ni iki kizima nanjye nakora, cyangwa se urwego naba ngezeho ku byo nabona Imana? Ikintu kizima kibazana hano mu butayu cyerekeranye n'Imana ni ikihe, ngo nanjye numve ko ntagishobora kugira ngo mbone Imana? Nta kindi rero kizima akubwira. Aravuga ati hano mu butayu tuzanwa n'ibibazo no gusengera ibyifuzo tuba dufite ko dukorerwa n'Imana. Nta nzu ufite yo kubamo, nta byo kurya ufite, ntabwo n'amafaranga yo kwishyura abana ishuri, ibyo birakujyana mu butayu. Ushobora gusubizwa cyangwa ntusubizwe, ariko ugakomeza ukajyayo, hanyuma se ukazashima Imana ryari? Nk'iyo nasengeye inzu, ni urugero ntanze, cyangwa nasengeye ko umugabo wanjye atuza, agatuza, ubwo nasubira, ubwo njya gushima Imana ko nasubira. Hey, ati ubwo nibwo njya mu rusengero, ashima Imana yuko Imana yatujije umugabo wanjye cyangwa se umugore wanjye yatuje. Ariko ibi bintu biva ku idini. Hanjye mu Badivantiste muzagende musome ku ifishi y'umubatizo ibaha umuntu wabatijwe, hari aya magambo, hari bimwe nanditse, sibyo? Uzagende nawe nubona ifishi y'umuntu w'umudivantiste akayiguha, uzahasoma aya magambo, bigenda ari ukurikirana amahame y'idini. Ukunguka nyine uzahasanga ayo magambo, ngo nizera ko itorero ry'Abadivantiste ari ryo torero ryasigaye rivugwa muri Bibiliya, kandi ko ari ryo abantu bose bararikirwa kuzamo, abantu bo mu mahanga yose, abantu b'amoko yose, imiryango yose n'indimi zose bararikirwa kuzamo, kandi binyuze mu mubatizo nifatanije naryo. Ibi uko bisomye uzagende nawe uzasanga atari ko byanditse, azaze amenyuze. Ariko iri torero urumva iryo hame uko riteye, ariko iri torero niryo uzageramo, wamara kugera umaze kubatizwa, ugasanga n'ubundi ufite ikibazo cyo gukora, bakakubwira n'ubundi ibyo ugomba gukora kugira ngo uzajye mu ijuru. Urumva ikibazo wamaze kugera mu itorero gifite ubuzima bw'Imana, gifite umugambi w'Imana, ariko n'ubundi ugezemo hari ibyo ugomba gukora kugira ngo uzabone ibintu bigahora ari umurandagashi. Noneho ubabaza umuntu imirimo ushobora kugeraho wenda runaka, ijuru ukaba wizeye ko wenda uhageye,
ahantu mu matorero yose ntukibaze akaguha igisubizo cyiza uzaze umwe. Nta rwego rw'imirimo runaka navuga ati ni imirimo 100 ninyigeraho nzaba mfite kuruse zo kujya mu ijuru. Ariko ibintu twirirwa dushaka ni ibintu Imana yamaze gucaho akarongo ko ariko ubuzima bwacu twese tuzabakire ngo tugire ziriya. Ugasanga rero nabyo ibintu dusabwa gutanga ngo tuzajya mu ijuru nta naho tuzanabikura kubera ko Imana yaciyeho yashyizeho uruhu. Ariko icyerekeranye n'ubugingo njye mbona ko ari ikintu kiri ukwacyo, ni Imana yishyiriyeho irabuduha, ariko iravuga iti uzemera ko nawe umuhaye ubu niwe ubufite. Rero niba utaremera wige impaka ngo nta buhari, ababyemeye burahari, nta satani nta majoro ntaki, tugomba kuryama tugatekana. Gusa niba tutarabyemera ibyo ni ibyacu, ariko ntabwo ari uruhare rw'Imana. Imana reka rero idufashe tumenye yuko ibyo Imana yaduhaye yarabiduhaye. Wowe niba ugishidikanya ariko Imana yarabitanze. Amen. Sasa reka twanzure, sibyo? Murabona wa mugisha wo guterana, kandi guterana kwiba. Nk'ubu ngubu ntabwo twaje ahangaha tuzi ngo turi bwiga isomo runaka. Nta wari urizi, keretse na Pastor Venuste yarabizi, ariko nawe ntabyo numvise avuga. Biragaragara ko Imana yashimye ko iki kintu ari cyo tuvugaho none. Kandi nkivuga ku mumaro wo guterana, ndababwiza ukuri, aba bose bavugiye ahangaha ubu ntibabuze abo abandi bafashije kandi bo batavuze, sibyo? Hano nababwiye ko tujya tunyurwa amanuma. Hari ukuntu tunyurwa amanuma ariko kandi tukaba twanyuzwe. Kuva dini niho hakundaga kuba ibintu by'akavuyo, amashi menshi, iki haleluya, zimwe z'imirambararo, izindi z'ibishugujugu. Noneho ukagira ngo koko ye baba bafashije, ariko wapi? Ariko ahangaha nubwo wabona abantu bacecetse babumvise, ariko bakanyurwa manuma. Imana ishimwe rero kubera yuko ibyavugiwe ahangaha byose ni amagambo aduhesha ibyiringiro nk'abana b'Imana. Uko duhuye turahugurana. Ubana kwabo kwiza barahugurana, ngobe kugwa bujya babona amahoro. Ako kantu murakumva? Abana b'Imana aho bateraniye barahugurana, kandi nta kindi bakoresha bahugurana uretse ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu nababwiye tugitangira, umuntu ufite ibye abishyira iruhande, nanjye ibyanjye mbishyira iruhande, hanyuma twakira iby'Imana yatugeneye none. Iby'Imana yatugeneye none bishobora kuguturukamo nk'uko bishobora kunturukamo. Hano rero turatuza tugasangira nk'uko Imana yabigennye. Urumva ibivugisha aba bana b'Imana bose ni wa mudendezo n'umunezero w'agakiza. Mu gakiza twatuwe imitwaro, mu gakiza twarabohotse, mu gakiza dufite amahoro, mu gakiza dufite ibyiringiro. Mu idini nta byiringiro bihari, kuko niyo uvutse ubyawe n'Imana, ubyawe n'ubuntu kubwo kwizera, idini rirakubwira riti ahangaha hari icyo ugomba gukora. Wareba nabi bikakurangirana. Ubu n'umwana uvutse
gade yatweretse umwana wangaha aravuga ati uyu nguyu nta mpungenge ubuzima bwe bwose buri mu maboko yanjye kandi ni gade. Imana nayo yo mu ijuru yatubyaye nayo aravuga iti nimuhumure. Yesu ajya kugenda iri jambo yasize aribwiye abigishwa be ati mbabwiriye kugira ngo mugire amahoro muri jye. Nimuhumure, jyewe ndanesheje isi. Nzi ko mu isi harimo imibabaro ariko nimuhumure kuko jyewe ndanesheje isi. Uwo ni Yesu. Akiri bishop wa none iyo uvutse mu idini yavuga tumva rero iby'Imana biribwa n'abarambije. Abarambiwe bagize batashye. Basomenye ko ubu ngubu gatuna mwene igatangirira umwana w'Imana uvutse. Ndababwiza ukuri, hari ukuntu twaryohewe tugikizwa kubera ko twakijijwe n'umuntu. Turaryoherwa n'agakiza ariko dutangiye gutega amatwi. Bishop atangiye gufungura umunwa ngo atubwire, aratuzirika aratuboha, noneho atubuza amahoro ku buryo usibeshya uryame utasenze urashigukira hejuru kanga abadayimoni bakuniga cyangwa se bityo hari ibintu bakutoje, hari ibintu bakubwiye. Iby'Imana ntabwo biribwa gutyo. Utangiye intambara mwene data, turi mu isi sinzi amagambo basi. Ibi bintu ndababwiza ukuri, mureke tujye tuza duserebure gusa, dutangane ubuhamya kuko aho Imana yadukuye ni Imana yadukuye kure kabisa. Hanga twumvise amagambo y'ibyiringiro gusa kandi ahamanya n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ufite amafaranga yawe muri banki, amafaranga yawe muri banki, hanyuma urahagaritse umutima ngo barayiba. Uhabura umuntu muzima pe ufite ubwenge. Amafaranga yagiye muri banki ukarara udasinziriye ngo batayiba. Ubugingo bwacu Bibiliya tubwira yuko Mana yansha ibi bintu bari tujya tubisoma tukabyumva cyangwa ariko mwebwe murabyumva ndabizi. Ubugingo bwacu bwahishamwe na Kristo mu Mana. Sasa ubukweri na envelope iranga fata ikintu, fata urupapuro urushyire muri envelope. Urwo rupapuro ni jyewe, none urushyize muri envelope. Umaze kurushyira muri envelope urufungiye muri Bibiliya. Iyo envelope ni Yesu, iyi Bibiliya ni Imana. Wenda nashaka nkafunga na trade. Ubu Yesu arimo hano nanjye ndi muri Yesu kugira ngo uzangereho. Tinya ko bamukoraho ubu. Hari abahetsi rero mu idini, ba Celestin barabizi sana, abantu babera amaso idini, barabacunganye n'imyuka n'abadayimoni ibiki byose. Abo rero uramutse ubumvise yakubwiza ukuri, naho waba wuzuye umwuka wera mu kanya wivugiraga mu ndimi, ariko bafungura umunwa kuvuga umutima uraguruka. Iryo ntabwo ari ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana nuko twatsindishirijwe. Ijambo ry'Imana nuko twababariwe. Ijambo ry'Imana nuko twahawe ubugingo kandi buhoraho. Iryo ni ryo jambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana nuko gushaka kw'Imana ariko kwatwejeje. Ubu turabera ntabwo ari twiyeza. Ariko ugasanga umuntu baramwigisha ibintu nka buriya baguhaye Beneri ntimuyizi. Muzi ko ariyo banki nkuru y'igihugu ibika amafaranga yose y'igihugu. Bakaguha umutungo wa Beneri
wose bakawuguha, hanyuma bakaguha inkoni ngo ugende ujye urinda uwo mutungo kugira ngo abajura bataza kugutwara. Dore iyi nkoni ujye wifashisha iyi nkoni. Waryama kangahe? Bari abasirikare niba ari abasirikare niba ari ariko n'abapolisi, hari abapolisi, hari na intersec n'abajepe bari hariya. Hari umutekano buriya, nta muntu wasubutu kugera kuri Beneri. Kuri Beneri nta mujura, naho yaba ari kabuhariwe, ntabwo no mu bitekerezo gusa ntabwo watekereza kujya kwiba kuri Beneri. Ariko mujya mwumva utuntu tw'utubanki hano muri Mirenge Sako, bakabomboye batwaye amafaranga, bazire muri Beneri. Kwasa ko tuba twifitiye make kandi n'abaducunze nabo bafite indembo. Iyo nkoni nyine ndavuga nta mbundi iri aho ntaki. Noneho bakakubwira ngo zose ngo abasirikare bose bakuweho n'iki, noneho wowe ufata inkoni ucunge uwo mutungo wa Beneri hariya. Maze iyo Beneri nayo babayigize Sako. Beneri yarihindutse Sako. Bayisako uwo munsi baramutse babitangaje tu, bakavuga bati ubu ngubu Beneri iri mu maboko ya Ngarambe. Ubu afite inkoni, umuntu wibeshya akanyura hariya, bavuga bati yo abajura baba babonye, baba bakoze umunsi mukuru. Hari abantu rero badafite ubwishingizi hano. Agakiza ka feke, agakiza ka pirate kadafite ubwishingizi, karindishwa inkoni. Ariko Imana ishimwe kubera yuko yaduhaye ijambo ryayo. Ntawe udutera ubwoba, kabone naho yavuga iki, naho yaba yitwa nde. Turabana b'Imana kandi biraduhagije. Kuburi mwene kanaka tu